Ndagusuhuje wowe unkurikiye, ndagira ngo nkubwire uburyo ushobora guhimbamo indirimbo. Ni uburyo nsanzwe nkoresha, nawe ushobora kubukoresha. Nahimbye muri ubu buryo, nkora indirimbo zikomeye zafashije abantu benshi, kandi izo ndirimbo amakorali nazihaye yagiye aziririmba, zikaba ari indirimbo nziza cyane, nziza cyane, nziza cyane. Reka tubane kuri iyi channel. Niba uri ubwa mbere, uri uwa mbere, uri ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kanda subscribe, hanyuma tuzajye dukomezanya, ubone video ngenda nshyiraho. Kuri iyi channel nshyiraho video zitandukanye. Hari gahunda ndimo yitwa Ibada ya Leo, aho turamya Imana, tugahimbaza Imana. Nibwo nkibitangira, biracyari hasi, ntabwo biragera kure. Kanda aho hejuru kuri ako kantu kaje hejuru, urebe video mperuka gukora. Nyine biracyari, turacyabitangira, ntabwo ndabona ibyuma nyine bihagije, ariko nzagenda mbikora, bizagenda neza. Hanyuma ukore like, ukore subscribe, hanyuma umbwire no muri comment uburyo wabibonye. N'iyi video numara kuyirangiza, umbwire uburyo wayibonye. Irebe uyirangize, ndakubwira uburyo ushobora guhimba indirimbo nziza, kandi nkubwire uburyo bwiza bwo guhimba indirimbo. Hanyuma rero, mu guhimba indirimbo hari uburyo butandukanye abantu bahimbamo indirimbo. Hari umuntu ushobora guhimba indirimbo akavuga ati: "Njyewe ndatangira nandika amagambo, nimara kuyandika nyabone, nimara kuyabona nze kuyahuza na melody n'umuziki, hanyuma ntangire indirimbo irangire gutyo." Undi ashobora kuvuga ati: "Njyewe nta magambo mfite, mfite melody, ngiye kuyifata iyo melody nyihinduremo indirimbo." Melody ukaba uyifite, hanyuma ukagenda wungikanya amagambo, ukayafatanya akavamo indirimbo. Undi akavuga ati: "Rero njyewe ntabwo mfite melody, nta nubwo mfite amagambo, ahubwo mfite piano cyangwa gitari. Iyi gitari na piano mfite ngiye kubikoresha, nshake melody, nshake n'amagambo, mbihuze." Buri muntu wese agira uburyo agira inspiration. Hari n'undi uryama nijoro akarota nk'akantu kakamusigara mu mutwe, mu gitondo akabyuka akakandika, akagakuramo indirimbo, bikarangira. Hanyuma njye kukubwira uburyo bwiza bwo guhimba indirimbo, ku buryo ushobora kuyihimba ikaba ari indirimbo nziza iryoheye amatwi. Uburyo rero nkunda gukoresha, icya mbere ugomba kubanza kujya muri mood yo kuririmba, sibyo? Ugomba kubanza kujya muri mood yo kuririmba. Hanyuma iyo mood urimo yo guhimba indirimbo no kuririmba, wamaze kubyinjiramo, wumva aricyo gihe, nta bindi bintu biguhugije. Bivuze iki? Kuvuga ngo guhimba indirimbo bisaba kuba ufite time ihagije, nta kindi kintu kiguhugije, utari kuvuga ngo saa 2 ndaba ngiye, none turi saa 1, reka mpimbe isaha imwe. Aha himba indirimbo uvuga ngo mfite time ihagije, kandi uri muri mood yo kuririmba, atari ukuvuga ngo ni igihe. No, ntabwo abahimbyi bahimba buri gihe, ntabwo igihe cyose wahimba indirimbo. Hari igihe ujya muri mood ukumva ugomba guhimba, bibe saa 7 z'ijoro, bibe saa 6 z'ijoro, bibe saa 2 z'amanywa, bibe saa 5 z'amanywa, niwumva ugiye muri mood yo guhimba indirimbo, iyo inspiration ije, uzicare uhimbe indirimbo. Hanyuma nujya guhimba indirimbo uri muri mood, ushobora guhitamo uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere, ushobora kuvuga uti: "Rero ngewe reka mbanze nandike amagambo, nandike amagambo. Niba ari indirimbo runaka ngiye guhimba, mbanze nandike amagambo." Hanyuma ugomba kuba ufite topic ugomba guhimbaho. Mbere yuko uhimba indirimbo, banza uvuge ngo indirimbo ngiye guhimba ni indirimbo igendanye n'urukundo rw'Imana, iyo ni topic. Ni indirimbo igendanye n'amaraso ya Yesu, iyo ni topic. Ni indirimbo igendanye wenda n'urukundo mu bantu, iyo ni topic. Numara gufata topic ugiye guhimba indirimbo, wandike ya magambo. Uvuge wenda niba ari urukundo rw'Imana, uvuge uti: "Urukundo rw'Imana ni rurerure, ntawarurondora, niyo ifata niyo ikunda umuntu ntacyo igendeyeho." Ni urugero rwo nguhaye. Ayo magambo uyandika ahantu, ukora igitero cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu, wandika ya magambo, uyalistinge, uyandike. Numara kuyandika, wicare hariya, utangire uvuge uti: "Noneho indirimbo maze kwandika amagambo, ngiye guhimba indirimbo wenda igendanye n'injyana wenda ya zuru." Uvuge ni zuru, uti: "Ngiye guhimba injyana ya zuru." Ushake iyo njyana, numara kuyibona utangirire ku manota. Ni ukuvuga ngo iyo uri guhimba indirimbo, wirinda gufata amanota menshi, ngo uvuge ngo indirimbo ngo iraba irimo ngo ama minor, ngo niba ari major, ugomba gukora indirimbo iri muri major. Niba ari minor, indirimbo iri muri minor, kandi ifite chord zitarenze enye, nibura chord zitarenze enye. Niba ari 1, 4, 5, 1, ubwo ni 1, 4, 5, 1. Ntabwo uri buvuge ngo ndajya muri kangahe, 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 ngo mbivangavange. Niba ari igitero cya mbere, himba 1, 4, 5. Niba ari igitero cya Icya kabiri wenda uvuga uti ni 1 5 4, uhindure wenda progression uhindure, ariko nibura biba ari ibintu biri mu manota amwe adahinduka, ari amakodi 4 cyangwa 3 cyangwa nyine 3 cyangwa 4 nibura adahinduka uyahimba. Tuvuge niba ari indirimbo ivuga ngo urukundo rw'Imana ni rurerure ntacyo twarugereranya nacyo. Urumva iyo ndirimbo ndirimbye ni amakodi make cyane, la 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 la, iyi ni 1 rurerure, iyi ni 4 ntacyo, 1 kangerera 5 ntacyo 1, sibyo? 1 4 na 5 na 1, ukaba uzi ngo ni ayo manota. Hanyuma ukagenda uririmba ibindi ubiririmba muri aya manota uko ari angahe, uko ari 3, 1 4 5 1, akaba ari ayo manota uririmbamo. Hanyuma nukora ayo manota akaba ari amanota meza ameze gutyo, amagambo wayanditse neza, ari ibintu byanditse neza, ukaba watekereje ku njyana uri bukore, urumva. Hanyuma ya magambo wamaze kuyandika, uragenda ushaka melody ugenda uyihuza na ya magambo. Hanyuma muri video y'ubutaha tuzakora noneho dufite piano twayizanye, dufite n'ayo magambo twayanditse, hanyuma niturangiza tugenda tuyashakira melody, turebe uburyo ushobora guhimba indirimbo from start to finish, kandi akaba ari indirimbo nziza cyane iryoheye amatwi, umuntu wese yakumva akayikunda. Hanyuma numara guhimba melody, igitero cya mbere wakirangije, n'icya kabiri wakirangije, n'icya gatatu wakirangije, nyaboneka hari abantu bajya bahimba ibintu yamara kubihimba agahita abyibagirwa, ugasanga indirimbo wahimbye urayibuze. Ushaka uburyo mu guhimba kwawe, niba urangije guhimba igitero cya mbere, hita ibintu ukibifata mu mutwe, uhita ubirikodinga muri telefone yawe ubibike, icya kabiri ugihimbe ubibike, icya gatatu ugihimbe ubibike. Nurangiza indirimbo yose wayirangije, hanyuma uyiririmbe yose, noneho urikodinge yose wayirimbye yose bifatanye, hanyuma iyo record uyifate, nubwo iyo ndirimbo uba utarayifata mu mutwe, ariko iyo record uyumve cyane. Ko hari igihe nanjye njya mpimba indirimbo, namara kuyihimba hashize nk'iminsi nk'itatu nyihimbye, nafata piano nakongera kuyiririmba hakaba ibintu mpinduramo. Ko nyine hari ukuntu iyo uri kuyumva wumva hari uburyo ugomba guhindura, hano naririmbye gutya ngomba kubikora gutya, hano naririmbye gutya ngomba kubikora gutya, noneho ukagenda ubikastomayizinga ubikora neza mu buryo nyine buryoheye amatwi, mbese nyine ukagenda uyeditinga. Ntabwo indirimbo ni product iba igomba kuba igihe kirekire, ntabwo wayikora akantu gato ngo bibe birarangiye, ahubwo ugenda uyiririmba, ahubwo wamara no kuyihimba wamaze kuyiririmba wayifashe nyine ukagenda ukabwira nk'umuntu uzi uri professional uzi iby'imiririmbire, nawe ukayimuririmbira ukamubwira ati ngiyi indirimbo yanjye, mbwira ikintu nahinduramo. Hari n'abantu bahimba indirimbo akaba atazi gucuranga piano cyangwa gitari, wamara kuyihimba yarangiye ukareba umuntu uzi gucuranga gitari cyangwa piano, bamubwira reka twicarane ahantu muririmbira akaririmbo tugashyire mu muziki twumve uko bimeze, akagucurangira. Hari igihe acuranga aho baterera hano waririmbye nabi, ariko ibi bintu bitagenda neza, dushyiremo iri nota twumve ko bikunda. Ya manota wenda waririmbye niba ari amanota 3, mukaba mwakongeramo irindi nota kuri muziki, ariko nibura wayihimbye mu buryo bwiza. Izo tips nkubwiye nuzikoresha uzahimba indirimbo nziza, kandi iyo ndirimbo abantu bazakubwira ati iyi ndirimbo wawe ni nziza, ifite melody nziza, hanyuma igisigaye wite ku magambo uzakoresha. Urakoze cyane gukurikira iyi video, niba uyikunze kora subscribe, ukande kuri like, hanyuma uyisharinge bagenzi bawe, hanyuma n'izindi video tuzagenda dukora uzagenda uzibona. Murakoze cyane, sawa.